muhungu ni ADN yanje niye ngira ngo ni zimwe yabonye se hatari aravuga ati rika muhagarari kandi imfura yanje so it's okay kandi njyango ni nabyiza kwa dufite abantu bakunda umupira ejo wende who knows azaba ari president wa gaso cyangwa azaba umukinnyi wa equipe nationale kuko ni umwe ataka de point abamuza bajya bamubona muri shining numwe mu bakinnyi beza bahari so it's okay.